afande hariya mu rubaye ibyo yakoze yabaye nka wa mu pastori ari mu makoraniro mu materaniro abwiye ati uwemeye naze. Njyewe ikintu ndi bugarukeho hari nshaka kuvugaho muri uyu mwanya ni ukuvuga ngo abaturage bo muri Congo bakeneye amahoro. Kiriya kimenyetso cyabaye mu rubaya ni uko mu rubaya ariho byagaragaye cyane kubera ko ariho hantu hari hazwi, niho hantu baronze abasirikare benshi ba Sadeke, Abarundi, za katakata zose ntiyara zari ziri bitewe n'ibuye by'agaciro rihari. N'ahandi nuko niko byagenze, niko byabaye, kuko bari abana bari guhinduka abapolisi, ntago bari abasirikare basanzwe ba Mventura wa oya. Abari muri force bo barahari, ahubwo ni ba bana bo mu biturage nyirizina bazi wabo bagiye bajyana kuri training nanga se kwigishwa mu bijyanye no gucunga umutekano abaturage. Biriya rero ntibibi gitangaza, ahubwo biriya bibi gisobanuro n'inyota umuturage wa hariya afite. Sinibaza ukuntu umwana w'umukobwa, sinibaza ukuntu umwana w'umusore usiga moto ye bara bose baramotari ntago barabakina ntago ari bamayibobo, kuko bara bose hafi ya bose ngenda bazi bara mu rubaya arimo abana bageze nko muri 15 namenye bafite amazu bafite za moto, ariko ikigaragara nuko nta mutekano bari bafite muri bo. Rero iki kintu iki gikorwa cyabaye uyu munsi ni igishimangira imbaraga ubukaka intare za sarambwe zifite. Akaba ariyo mpamvu mvuga ngo nibitari ibi mu byitege aho mugiye kujya mubona none n'ababyeyi n'abanyina bajishora abana bakabasiga ati natwe reka tujye gushaka ayo mahoro, kuko hari ikintu cyabuze cy'umutekano. Ari twa turi kuganira arambwira ati wavaga bihambwe ujya mu rubaya ukagera ku kivumu cya Gasamagera ukahasanga bariyeri ya Nyatura ugasora, waharenga gatoya mu kagezi gahari umanuka kwa generali Gahizinosa ukahasanga bariyeri ya FDLR ugasora, waharenga agera ku kiraro cya Mwumba winjira muri rubaya ukahasanga umurundi nawe akagusoresha, wakwinjira muri Centre Gake FRDC ukayasanga nayo ugasora. Numva hari umuturage niba yajyanaga imyaka ayiremesheje isoko yagendaga akuraho asora, wenda niba yaragenye ibiro ijana akagera mu soko afite ibiro 15 ibindi byose byarangiriye mu nzira mu misoro. Uwari ujyanye ihene ayiremesheje isoko yajyanaga ihene 3 imwe akayisorera FDLR na Nyatura, iyindi ya kabiri akayisorera Abarundi na FRDC, indi ya gatatu akaba ari yagurisha agataha. Rero numva ngo umuturage wari uri hariya yarahangayitse ababaye mu buryo bukomeye. Dusaba njye mpora mbivuga ni njye ndasaba, kuko imbaraga zo zirahari, ubushake burahari ku ntare za sarambwe, mbwira bari abaturage bakiri hariya ndabizi nabo baratwumva ko nabo umutima mubi baba bafite basigiwe n'amateka ya FDLR, bari abahutu bahariya twarabanye twahanye inka twaraturanye, ariko interahamwe nizo zazanye amacakubiri, ntacyo dupfa. Mbwira abanyaburambo b'inshuti zanjye twaturanye hari iwacu, mbwira abinyamitabo bahari hara twajyaga kugurira amateke mbe muhire, mbwira bimuheti busihe, mbwira bigashemeri, mbwira bibihambwe aho mu rubaye bo bumvishe ko amazi atari yayandi, ni kera babeshwa, ni kera babibwa mu rwango, ni kera barya imbuto mbi, ariko uyu mwanya ni uwo kwihana, ni uwo kwihana bakareka inzira zabo mbi bakayoboka AFC M23 n'abana babo. Nta kintu bazongera kwireguza bate ngo ni abatutsi bo mu Rwanda. Afande yavuze ati se imihanda mibi mwayitewe na Perezida Kagame abaturage atereka da, njyewe reka mbabwire navukiye hariya kaburembo igarukira mu Isake, uriya muhanda wabaye mwiza ku gihe cya SNDP, aho SNDP yishyuraga abantu b'abatravayeri bakoraga mu mihanda nibo hagaragaye abantu heza, ikimara kugenda imihanda yaracikaguritse iba mibi. Umbwira ahantu isi yose ikura amabuye y'agaciro ariko kaba nta muhanda muzima uhari,
rero nabandwe muri aha ngaha wa mugani wa Servumburwa ati bari abantu bicaye ira hepfo mu gikari mu myanya ya iyo hiri inyuma mushaka mwahinduka kuko ejo nejo bundi mugiye kubona gashya minister nuvango ibicu bihatse imvura ubu ngubu nta mvura ihari hagiye kubaho iki hagiye kubaho umucyo umwijima wari mu mitima y'abantu yicura burindi no kubura ubushobozi bwo kuba kwinyagambura no kuba hariya abagabo bari bahari kuko bajyaga batubwira ngo umugore mwiza nuwa FDRR nuwa Nyatura ubu abagabo bari kuryama bakuyemo nta mugore uri kurarana bya bigutiya ari kujya mu buriri byemewe n'amategeko nk'abashakanye nk'umugabo n'umugore rero mwabavandimwe mureke mbabwire ngo dusonge mbere wa mugani wiratangazo nago se iri rapa karite iri ku karakajerekani kamata twubake Kongo yacu nsha kuko ari amabuye ari hariya iriya mirima yacu yarayirera izadufasha kubaka Kongo izadufasha kubaka iwacu ntago tuzongera ntago twishimiye hano riga nubwo twa turi muri aya mahanga ariko iwacu ni iwacu mwabavandimwe mwe mureke dushire hamwe nsoza ngira ngo mwa muntu we uraho ngaho n'abagara harasoza wewe ufite umutima mubi ihane mwihane yemwe nawe muri hano mugifite imitima inangiye nubwo mwaho muzaci mutobo iwacu nta mutobo uhari abo bantu bihishiyo hirya bazakomeza babiyo njyewe ejo bundi rwose nzabwira muhire tumanuke tujye kunywa amata yacu haramugicwa ndetse ni Bukavu tugere n'iminembwe tujye kunywa n'inka zaho n'inyangera nkumbu uyu muntu ngende n'amaguru ntateze ntacyo nikanga ntacyo nishisha rero bavandimwe mureke twunge mukono dushyigikire AFC kuko n'ubundi ni yacu kuko iraturwanirira kandi rwanira n'amaturage nta bacakuru barahari rero nsoza ngira ngo M23 akomeza ujye imbere M23 akomeza usonge imbere kuko amatunda batubwira ngo ari imbere ubu ngubu tugiye kuyasoroma bya nyabyo sawa murakoze dukomeze tuganire. Ibyo ari byo byose hari umuntu uri kumutuma na message amuvugira numva yaramutubye no kwa Nyiringoma. Ni sukana ngayi ni wari kumpamagara kuri telefone yari kumva ibyo ndi kuvuga ati tubwire ba Nyiringoma reka barani bashake babiyo ngiyo muri ubwo buribwe bwabo barimo bari muri toilette ngo bari muri toilette kera nigeze kugera kuri stade Kigali mageze itarubakwa nsanga stade nimwo banya nimwo bihagarika yitwa ngo ni stade iyo stade mbi rero yabo iyo ngiyo y'umwanda bakomeze bayibemo murakoze cyane dukomeze tuganire. Mwe wagarutsera ewe ndahari gatanu kuri gatanu uranyumva ndakumva cyane ndakumva komeze muhi rahume yego ko nari kukumva ndakumva kaje manu utanu birashoboka muhire katayakumva zirahumera uranyumva ngenda kumva niba utanyumva reka mbe mbere gato oyo yakumvise ngira ndakumvise urabuzereza okay ngira ngo mwabyumvise mwese kuntu ibintu bihagaze buri wese yagira icyo avuga damie ongera nabonye uzamuka sinzi ukuntu mwagiye muzamuka mukurikiranye damie fata ijambo damie uranyumva nakumva Meze bite? Ewa, ni sawa kabisa kandi wakoze ikiganiro cyiza muri bwa buhanga bwa usanganwe. Ariko ngiye kindi babwiye n'iki mu buriya nigeze kubivuga kera navuze nti mistake ya Kisekedi yakoze ni ukwinangira akareka bari abahungu ba revolusiyoneri kwegera mu baturage abahungu ba revolusiyoneri kwegera abaturage ubukoze big mistake
barabayoboka barabigisha barabona ubudasa baratandukana na leta leta nkiriya kubakura abaturage ni ikintu cyoroshye cyane kandi abaturage niyo amaboko bone njye mbivuga buri gihe ureba ukuntu ahantu abaturage bari kubona gusa geste ntoya yuko ararana itelefone mu mufuka ntawe mukuraho ari umugabo w'imfura amaze kwivuga mu kanya mugabo akarana n'umugore we atikanga ko bamukura hejuru ibyo bintu byonyine biroroshye cyane kugira ngo n'umuturage abwire mugenzi we ati imyaka tumaze muri aka karangara tete dore abakomboze n'aba ngabo buri inventura ibyo izakora byose ni ibyo ngibyo gukura kisekedi amaboko ni ibi ngibi rero ni muri make ibyo ngibyo kandi na bado muzabibona aho bazagenda baguka enda ko abaturage bayoboka rero abajyanama kisekedi bari hano umunsi muzatekereza ko isi izabaha amaboko kuruta bene igihugu banyu niyo mistake mufite uyu ejo bundi numvise abitwa abanyiringabo bavuga ngo Muhoozi ngo ajye gufatana na FARDC ngo kugira gute ngo mu karere hazahinduka ibiki ariko mukabyaraho wakwitera ushinge rw'ikinya kimusuriki umunsi kitatuma amara kabiri ikinya cyo kwibeshyera aho kugira ngo nibeshyere byiza wakwibeshyere bibi kugira ngo nibyiza bizaze witeguye n'ibibi bo muri make ibyo ngibyo reka tuze kongera kubivugaho ariko nta kimuntu yavuga gusa ariko iyo ubonye abantu b'abagabo ngira ngo iyo batekereza cyane agatekereza kure ngira ngo baratonekara none bigacara bagira impungenge kugira ngo badatonekara ngo batagira ikibazo none ukahitamo gutekereza ibintu bikiriritse cyane bituma nibura umunsi usunika bakagira imana nabaje nyiringabo ejo bundi mutekereza mute ibihugu byaje muri Congo kurwana inventura kabona niyo mavuze ko na RDF irimo mubibaze biriya bihugu byose uko bingana hariya imyaka ibiri irashize batarakora santimetero imwe ariko none mukavuga ngo na Uganda yajemo mukavuga na Kana ngo n'ikindi gihugu wewe na Burkina Faso ngo nawe igiye kuzamo bakumva ko hari amaboko babonye bakabyira imana gutekereza burya ni ibintu by'ingenzi ariko gushijwa na kaga murakoze arakoze cyane Damien burya nta byago nko kuba umunebwe mu gutekereza niho bukene bwose ndetse n'ubutindi bushingiye Joshua urahari twagiye yes biziravumera murakoze cyane ku mijambo ndabashuje mwese kandi muhire banakomerezaho kubashimira kabisa yes update ibana iri on point kabisa icyo mwavuze byinshi bizima byo kubashimira en fait urumva ikindi ni gukora ku byo Tshisekedi yatwihakanye mwarabyumvishe ari yicaye n'abakombata be ari muri Bruxelles ngo nta mukongomani uri hanze kuvuga ngo bari mu nkambi ahantu hose mu Bugande mu Rwanda muri Tanzania hose ntabwo ari abakongomani aratwihakana pe ngo tubasha kuzana abanyarwanda bashire hariya ngo nta mukongomani uri hanze aho ngaho twamwumvishe kandi ubwire ko turi mu nzira tumwokuza abavugana nawe bamubwire ko turi mu nzira kabisa utegereze yes ikindi ngo bakoze ku bene wacu nyine bihisha ahantu abafaransa bavuga ine jamais trop tard bashobora kujoininga nabo ibyo bavuze ibyo bakoze ine pas trop tard tuzi ko amateka yacu ni maremare dufite patience kandi baze bajoininge movement ni nzima urumva turababariye kandi imana idufashe mu biri imbere urakoze cyane urakoze cyane Joshua ugira ngo buriya kwihana ni ikintu ni ijambo ryoroshye gusaba imbabazi no guhindukira ngira ngo uyu munsi ni nabwo batambukije ubutumwa mu itangazo Amerika y'ubwayo yivuguruza ivuga ukuntu rwose yibeshye mu makuru yanditse ivuga yuko ngo M23 ngo RDF ngo aribyo byarashe
ngwiriya nkambi ngira ngo mwarebye ukuntu bivuguruje cyane bakavuga bati mu byukuri twabivuze twibeshye ntago twari dufite amakuru ariko mwibuke hano twakoze space tuvuga duti hagati y'impunzi zarashwe na abanyamerika ninduzukuri ku byabaye ninduzukuri ku byabaye ibyo byose ngira ngo nyuma yaho abaturage bigaragambirije ibyo byose mwarabibonye hashize ye minota cyangwa se amasaha atari menshi bashyize ku mugaragaro igipolisi bamaze gutreninga cy'abantu bafashe initiative yo kugira ngo bagarure umutekano iwabo muri karitiye babungabunge ubuzima bw'umuturage ibyo ngibyo ngira ngo murabizi cyane ngira ngo hashize n'andi masaha makeya cyane mumenye neza ko ibyo gisegeti yababwiye ari ibinyoma ibyo byose murabizi hashize andi masaha mumenye neza ukuntu ibintu bihagaze abaturage bigaragambya bagaragaza abaturage bo muri Karehe hashize umunsi abaturage bo muri Karehe bigaragambya bagaragaza abantu barashwe n'abasirikare babikoreye ku gipoyi reka mbabashyirireho nabo babumvisha babikoreye ku gipoyi bavuga bati no twebwe turarambiwe leta igomba kurambika cyangwa se ikaza ikatubwira ibyirimo twarambiwe ibyo byose ngira ngo murabizi leta gisegeti ntako ibitagize kubera ko yagerageje no gukorompa abaturage ngo batange ubuhamya muri ibyo bintu bavuga yuko ari M23 yabarashe birananirana uyu munsi ngiye kubashyiriraho aka audio cyangwa se manifestation y'abaturage igihe bari bari muri Karehe ni amasegonda make ya 40 nako naka video bagaragaza ukuntu barashwe bakaraswa n'abazarendo n'abamayimayi na FDL ni bari abatanzania n'abasadeke barangiza bakaba bari kurwana no kugira ngo bikorere inkomere mutega amatwi wababereka Arrivée de blessés de guerre par rapport aux affrontements qui sont en cours de se dérouler. Voilà que les chicots commencent à arriver à notre structure. Ce sont les premiers blessés de guerre qui arrivent déjà à notre structure. La situation devient compliquée. La situation devient compliquée. Ils ont dit que zarashwe bari kwikorera mu gipoyi ariko mwibuke aba n'abaturage ntabwo ari abasirikare kandi aba barashwe na leta ya gisegeti n'abariya bazanywe ngira ngo ibyo ngibyo murabiza ariko hari ahandi bari mu mutekano kubera ko ntabwo M23 ari injiji baragiye batunganya place imeze neza abantu bacu bariga abaturage bariga basubira neza mu mutekano wabo ngira ngo bari kwitegura no gukora ikizamini cya leta abana bo mu wa gatandatu bari kubyitegura ibyo byose turabifite reka mwumve ibyiza byo kubana na M23 nabyo mbibashyirireho mutega amatwi mwumva abaturage hano abanyeshuri aha baririmbaga indirimbo y'igihugu bagaragaza uko banezerewe bari kwiga ntabwo indirimbo ndi wishyireho kuko iyi ndirimbo ntabwo ikiri yacu tuzayihindura nitumara kuyihindura twebwe nitubishobora rwose umunsi twebwe tuzasaba M23 tukayibwira duti nubwo mwafashe igihugu ariko turashaka ibintu byose biveho bazabihindura nose ntibakorera abaturage bakorera abaturage mu nyungu z'abaturage ntabwo ari inyungu zabo mutega amatwi mwumve ijambo je vous souhaite bonne chance et l'examen de dissertation c'est une œuvre de l'esprit c'est l'examen jusqu'à ce que vous terminiez toute cette session uretse gutangira shauri kwihuta OK, mutega amatwi. Examen jusqu'à ce que vous terminiez toute cette session en session. Je vous souhaite bonne chance
l'examen de dissertation c'est ati mbifurije amahirwe masa ati examen ya dissertation cyangwa sibazwa ni bari ko ndubyite simbizi ati saba kuba ubwenge buri hamwe abo nabanyeshuri birukire mu byukuri banezerewe girango bari kumwe na administrateur bari kumwe na administrateur wabereka amashusho kuntu abana bari focus di bari mu bizame bari kubikora mwamenya qu'est-ce qui se passe amaboko hejuru cyane kuri M23 AFC ibyo byose ni insinzi kuri bo ibyo byose rero ntabwo twagenda ngo tubiceceke kubera ko ibyo ni ibintu bigomba kujya kumugaragaro ariko hari abandi bantu hano nabo bakasa mutwe nabyo sindi bubisige ibyo urwandiko Amerika yagize icya ikandika yamara kwandika yarangiza nyuma yaho hadaciye kabiri babantu bibigarasha byacu bari kubyina kiriwa nzenze hanyuma Amerika ikabe isohoye irindi tangazo ibakubita ku munwa ndabakunda sha yoho hanyuma bakaba bakubise ku munwa bakandika ngo Amerika yagaragaje reka mbasomere kandi basomere mu Kinyarwanda ndarisoma neza murabizi neza ko Amerika yari yanditse itangazo yamagana ivuga ngo RDF ngo na M23 ngo nabo barashe inkambi oya reka mbasomere iki ni ikinyamakuru muragisanga kuri Jeune Afrique muragisanga ku gihe muragisanga kuri Kivu Post News nawe yabipostinze murabisanga kuri cya kinyamakuru nikihera ibinyamakuru nka bitanu byabyanditseho byaritse biti reka nsome inkuru yo kugenda iyo yanditse mu Kinyarwanda iranditse iti Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagaragaje ko nta bimenyetso zari zifite ubwo zashinjaga ingabo z'u Rwanda n'umutwe wa 2023 kurasa ku nkambi ya Mugunga iherereye mu mujyi wa Goma munyumvire namwe ejo bundi ntibari bari kubyina kiriwa nzenze ngo Amerika ngo ibiki n'ibiki ntimwabonye igisegeta ari gusaba ibihano reka tugende ku itariki ya gatatu Gicurasi cyangwa se ku itariki ya gatatu z'ukwa gatanu uko tubimenyereye twebwe 2024 igisasu cyaguye muri iyi nkambi kica abayihungiyemo bagera kuri 16 abandi bagera kuri 30 barakomereka umuvugizi w'ibiro bya Amerika bishinzwe ububanyi n'amahanga Matthew Miller uwo munsi yihutiye gushinja ingabo z'u Rwanda kugira uruhare muri iki gitero nta perereza ryari ryagakozwe barahubagurika uyu arihuse agiye gushinja abantu nta makuru afite ntiyakoze iperereza uku kwivuguruza kwa Amerika ko mu kuvuga hiki nta perereza rikozwe arabashinja Mira yagize ati Amerika yamaganye bikomeye igitero cy'uyu munsi cyaturutse mu birindiro bya RDF na M23 ku nkambi y'abimuwe mu byabo ya Mugunga mu burasirazuba bwa RDC cyateye impfu z'abagera ku 9 n'inkomere 36 inyinshi muri zo zirimo abagore n'abana umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolanda Makuru ngira ngo namwe mwabonye Twitter ye yanenze Mira amusobanurira ko ingabo z'u Rwanda zidashobora kugaba igitero ku nkambi y'impunzi.